Kwambara umukandara. Gine rwose akaba asohotse hano. Yababaye. Isito yamurembeje. Ni kureba nawe uburyo yambaye kimono, uburyo yambaye umukandara, atanga n'amabwiriza. Misiri ugaragara ko ari très concentré. Nta Munyamisiri nabonye watsinda. Wari Bose watsinda, watsindwa. Watsindwa. Ya, ubundi aba ntabwo nabikubesha, ubundi aba ni bamwe mu bantu bajya muri championnat du monde, nabo bahabwa amahirwe, ntabwo bashobora kubura umwanya wa gatatu, wa kabiri n'imyanya ya Kalonda mbere. kina na Salma Malek. Ah. Umunyekongo ko mbona atangiranye sa nawe ari agressif kuntu. Biriya ntibigukange no kwihagararaho. Ariko hari kimwe nabonye wenda Abanyamisiri barimo barusha abandi, ni timing. Ubona ntabwo wapfa kwataka n'importe comment, baritonda, ukaza akagushyiramo ikintu. Ubundi hari ibintu bibiri by'ingenzi iyo ubasha kujera, donc timing na speed. Iyo ibyo bintu bifite neza, amahirwe yawe yo gutsinda bari kuri 80%, ngira ngo wabibonye yaba yita Uramawashi. Uramawashi. Iyo uyifite neza. Amanota ni atatu. Ni atatu. Tayari atatu zitayabona. Uramawashi, umubyeyi we mu ugana hejuru ku mutwe. Ukuntu agenda Umunyamisiri umufenta. None mpita nibaza, kugira ngo utsinde uyu Munyamisiri, uyu Mukongomani arasabwa gukora iki? Ubu kuri iyi match ho nakwizeza ko kereka nk'uyu Munyamisiri avunitse, ariko ntibishoboka. Ibyo nabikubwira, ndabikubwiza ukuri, ntabwo bishoboka ko atsinda, kuko aramurusha ubuhanga bwinshi, aramurusha experience. Uranabibona ko ari we udrivinga umukino, niwe uwushofa, niwe umutwara aho ashaka. Ibi bintu ubona by'ama kumufenta gutya ni ukugira ngo amushotore aze undi, noneho na ya contre attaque urabibona. Buriya n'iriya bashobora kuyimuha, ariko wenda nuko idafashe neza, wenda ikoze muri garde, kuri ziriya ga. Iyo amushotora, amusunika sunika, aba agira ngo aze cyangwa se arebe reaction ye. Nimara nimukanga ko ndibukore gutya, aratekereza iki, arakora iki? Jyewe nkimara kubona uko ari bwitware, ndahita nkora iki? Ni ibintu biba ari byinshi icyarimwe mu mutwe, ugahita usabwa kubitekereza ukurikiranye vuba vuba. Amasegonda make Vuba cyane. cyane, utekereza unakora. Amanota ni tayari arayafite, mugenzi we ntarabona na rimwe. Aha. Misiri ikinana ubwenge cyane hano. Mureka akaza akamufenta, akamushitisha, akagaruka. Kandi yanagaragaje ko ari afite ikintu cya souplesse cyane kuri we. Abamuziki cyane bari souple, baba biyoroheje cyane. Imyitozo bakora ni myinshi, n'amakompetisiyo babamo aba ku rwego rw'isi. Ni ekipe imaze kugera ku rwego rwiza. Muri karate cyangwa nk'ibi nyine ubona, uko ugenda witabira amarushanwa menshi agira icyo agusigira, agenda agufungura mu mutwe, kumara ubwoba, kumenya. Donc, ikintu cya mbere bigusaba hano ni ugutinyuka, ni ugutinyuka. Amufenta. Uriya mu kanya araza kumudoma akandi kantu yitonze, kandi azi no gukwepa no kuwa. Sigaye amasegonda make cyane, Kongomani nta point n'imwe yari yabona. Nta point n'imwe yari yabona. Ariko ashobora kuba noneho yatinye. Urabona ko mbere yatangiranye agressivité. Umu Egypte. Umukongomani. Ariko noneho yagabanyije, tayari amaze no gutsinda, yagiye agabanya ko abonye Yagiye ko agabanya kuko aba abizi neza ko nahubuka arakubita. Ararya menshi. Hey. Ubundi iyo bagukubisa 9-0, match ihita irangira. Umunani ahubwo nibyo. Umunani, ya, umunani. Umunani. Match ihita irangira. Match ihita irangira. Hariho hari ku munota kabiri. Buriya ahubwo Gusa iyi kuri ni we yawurama wa Ya, Shenkusi.